ingo z'ubu zikeneye umwuka wera. Umwuka wera. Zikeneye umwuka wera rwose. Abayoborwa n'umwuka wera ni bo bana b'Imana, bafite imitekerereze y'Imana. Bafite gutekereza kwa Kristo. Aba bashumba by'ukuri babarihamagaye. Yego. Akaje gukora umurimo gusa kubera ko yabuze ibindi akora. Ariko ubundi b'Imana yakoresheje benshi. Yabamburaga ibyo bakora kugira ngo baje kuyikorera. Yego. Ariko benshi uzasanga by'ukuri nababura ibyo bakora akavati reka mfe gukora nibi. Nta yabimutumye. Yego. Uwo numwe. Uwo numwe. Hari abandi nabo baba bashumba kubera ko bafite impano. Yego. Ariko by'ukuri Imana itarababwiye kuja gushumba. Kugira impano no kujya gushumba biratandukanye. Buriya abashumba bagira ariya makosa n'ariya manyanga yo kwambura abantu n'andi zose tubabona ngo babasambanyije kandi ngo babyaye habana biriya byose bariya naba baragize impano zikaruta imbuto cyangwa se akaba afite impano atagira imbuto. Buriya se birashoboka rwose ni ibintu bibiri bihabanye. Umwuka wera yaje mu bantu atanga impano agatanga n'imbuto. Imbuto zitugira abakiranutsi bemerwa n'Imana bakanashimwa n'abantu. Ariko impano zitugira abanyembaraga nibashaka b'abanyamafuti. Ariko pastor reka ikindi kibazo nifuza kukubaza. Hari ukuntu umuntu abaho mu buzima wenda akagerageza ibintu. Urugero arashatse biranze. Ashatse umugabo umwe biranze. Ashatse wa kabiri biranze. Ubu ngubu si igitangaza kuri kujya kubona ukabona hari usezeranye n'umugore wa kane cyangwa umugabo wa kane. Ibyo ni ibisanzwe birahari. Cyangwa se yaragerageje aracuruza biranga. Sibyo? Mbo wenda cyangwa se yashatse yategereje urubyaro biranga. Swat abyaye abana babaye ibibazo. Sibyo? Donc ubuzima ibintu agerageje byose ntibijya bikunda ijana ku ijana. Pastor nkibaza ngo ese uriya muntu abari ryo geno rye cyangwa haba hari aho byapfiriye ese biba bishobora gukosoka bigakunda? Yeah, hari bishobora gukosoka bigakunda. Hari n'ibindi biri mu mahame y'Imana iyo bipfuye biba byapfuye iba wabyishe. Ariko nabyo gupfa kwabyo bikaba byavuye mu mahitamo wagize. Muri za message ebyiri wakiriye se. Ushobora kugira amahitamo guhitamo nabi kandi guhitamo nabi kuba kwavuye mu mitekerereze kugutekereza kubi. Kubi. Gutekereza kubi kukubyarira amahitamo mabi bigatuma utakaza ibyiza bimwe wari ufite cyangwa wari kubamo. Bitewe nuko byagenze ndavuga nko gutakaza urushaka urugo hari igihe biva mu gutekereza kubi kwabaye kuri umwe mu bashakanye kukaza kubyara ingaruka mbi zivuye mu mitekerereze mibi yabaye noneho nyuma ye ya mitekerereze mibi bikaza kubabyarira amahitamo mabi ugasanga rero havutsemo ikintu kidashoboka kandi ugasanga ibyo bibaye rwose tibijyanye na tibijyanye na namahame y'ubumana ugasanga tibihura namahame y'ubumana. Donc ibintu ubona bikubaho bidahuye namahame y'ubumana biba byavuye mu mitekerereze mibi yaje kukubyarira amahitamo mabi. Ibyo ubona bidahuye namahame y'Imana biba byavuye mu mitekerereze mibi bikubyarira ingaruka mbi. Bikubyarira guhitamo kubi. Guhitamo kubi. Nose pastor wenda nk'umuntu wabyaye abana bakaba bamunaniye wabihuza gute? Okay. Ibigeragezo byose ntibigira forum imwe. Okay. Ibyo kugira abana akabibazo bitandukanye n'ibyo kugira urugo rukabamwe ibibazo. Yego. Urugo rubirubamwe ibibazo nabivuze nuko haba habonetse umwagize imitekerereze mibi. Yego. No imitekerereze mibi kaza kubabyarira amahitamo mabi. Naho kugira wenda abana hakaza kuvukamwe ibibazo bakananira nabi kagira gute bene ibyo. Yego. Ibyo biba bivuye wenda muki. Bivuye mu ntambara
turwana nazo z'umwanzi yego kuko bibiriva turi mwisi dusa n'abafashije mu ntambara no kubana urugamba turwana narwo na mama bire arwanira kwisi hari igihe ubwami bw'umwijima bushobora gutera wowe ukabunanira wabunanira bugahita nono igituma abana bagera ku rwego ruza gutuma bananira nabo bakananira ababyeyi nuko bo bakiriye imitekerereze mibi hanyuma ya mitekerereze bikabatera amahitamo mabi bagahita bahinduka ibindi bitari by'ababyeyi bari biteze nuko ngo wowe uri muzima umwanzi ntiyagushoboye yego ariko nono mu kukunanirwa niha ahita hindura imiterere y'intambara ze imikorere imikorere agatera mu rubyaro rwawe yego mu rubyaro rwawe akaba ariyo bakira kwa gutekereza kubi yego bikabyarira amahitamo mabi bagahita bananira ababyeyi past aho rero tu have clear byakosoka biti ya ababyeyi nimba bafite imitekerereze myiza birabatera gushaka ibisubizo byiza byazageraho bizarekipera abana babo birashoboka yego imitekerereze myiza nuko babafata nk'abafashwe batekwa n'ubwami bw'umwijima hanyuma mukamenya ngo twabagarura gute ico gihe urarwana intambara itari y'umubiri kuko benshi abana babwize gucyo bahita barwana intambara yo mu mubiri nono gutekereza kubi kwabateye kukababyarira amahitamo mabi ababyeyi bakabarwanya mu mubiri bahita babongera ibikomere noneho bakaba babi gusumba uko bari babi icyo gihe rero birasaba ahubwo ko ababyeyi nimba ari bazima bafite imitekerereze mizima bararwana intambara nziza yego kijya pole yavuze narwanya intambara nziza ari intambara zose zitarimo akajagara zitarimo gutekereza kubi n'amahitamo mabi bigatuma arwana intambara neza mu buryo ibyo arwana byose muri we hatavamo umuzi mu butera ibikomera uko arwana kose ararwana bishoboka ariko bitaza gutera ibikomera ibariya babaye nabi yego bitume nonoho haza kugaragara imbaraga zose zishoboka zo kurwana neza yego izirwana neza zose ziraza kuzuzanya n'ubushake bw'Imana yego aho byanga bikunda bigera ku rwego rushaka kurekipera abano bana ibyo nibyo bitagira gute uyu muntu afite capacity yo kubabuhoza ababyeyi barwanya intambara neza nziza kubera ko afite imitekerereze myiza yego itaza kubyara ibikomere kuri aba bana bafashwe imbiri yego ibo bafite imbaraga n'uburenganzira n'icyizere cyose kirahari ko bashaka kurekipera abano bana bakabagarura nabo bakagaruka mu mitekerereze myiza iza nabo kubahesha kurwana neza bakaza kugaruka bakaba bazima bakagaruka icyo gihe noneho warwanya intambara nziza bigatuma noneho iyobowe n'imitekerereze myiza iraza gutuma noneho Imana yivanga muri iyi ntambara kuko yo iri mu mahame Imana iri mu mahame yego wanarwanya intambara zuzuzanya n'amahame yayo yayo biratuma Imana nayo yakwintervena kurwana urugamba rwo kurekipera abano bana bakongera bakagaruka bakaba bazima pastor ubwo twata dusozana rya jambo rivuga ngo witinya birashoboka rwose ibyo dutinya byose Imana ibifitiye ibisubizo kuko akantu gahambaye nuko nanone uje kureba ugasanga bibiliya ikavuga ngo niyo alfa niyo omega nimba ari ibanze ikaba ari nasoza ibyo wigira byose kura bigira hano hagati unugiriya niyihari nusubiriya niyihari waretse guhangayika ukayizera hakiri kare ukamenya ko ishobora byose itegeka byose ihindura byose yego ifite iherezo rya byose ikomeza byose ikomeza bose hanyuma pastor urumva aho ni kuri poe ya yumubyeyi nabana
None duse nabavuga kuri poya ya hari umumama cyangwa se hari umugabo uyu munsi duteza amatwi wende ugize amahirwe yo kumva iki kiganiro uwe afite imitekerereze myiza ariko kwanze yaramanje aragerageza ubwa mbere biranga past arongera gerageza ubwa kabiri nabwo biranga ikibazo bura twavuga ko kibakiri ego ya muntu wakora iki kandi aragerageza afite niyo mitekerereze myiza yagerageje rimwe biranze kabiri biranze kandi mu byukuri arashaka gukora neza wenda nta ureba mu mutima ashobora kuwe nawe afite defo ariko se wa wundi ubona ntako atagize ariko bikanga pastor biterwa n'iki abigorora ati okay ahantu bigoyaho ari ibintu biri bitandukanye yego reka mpere kuraka nk'abashakanye yego abashakanye kugira ngo bigeraho byanga binanirane yego aho byanga abashakanye iyo bose batatewe uzasanga ari umwe watewe umwe muri bo bombi umwe yuzuye gutekereza kubi akaruka kagira n'amahitamo mabi bigatuma habaho gusenyuka ya uri muzima kenshi nyina bari muzima ikindi ngewe n'ubundi nzanemera uko nge mbyizera yego sinemera ko ndavuga kubizera imana ku bantu bose bizera imana iyo bigezaho urugo rwabo rusenyuka uzamenye ko hari umwe wagize imitekerereze mibi akagira akanagera no ku rwego rwo guhitamo nabi cyangwa se mbivuge mu mvugo yumvikana nuko uzasanga agira ngo urugo rw'abashakanye rusenyuke bitwa ko bizera imana na yesu abo yego tibishobora gukunda ngo bageraho batandukana hatari umwe muri bo wanatandukanye wanisha isezerano yagiranye na yesu yagiranye na yesu kugira ngo abashakanye bizera bageraho batandukana haba hari umwe wabanje bahukana mu rugo hari umwe wabanje kwahukana na Kristo batakiri kumwe bari kumwe ntibikunda erega Kristo n'imbaraga zihuza n'ibidahura mu isi y'abazima bigahura bikaba kimwe ahuza amahanga togahuye hagahuza abantu n'Imana naho guza umugabo n'umugore bahuriye muri Yesu botandukanywa n'iki iyo bishitse bikageraho yego uzamenye ko hari umwe muri bo watandukanye n'isezerano hagati ye na Kristo byanze bikunze hari umwe wagize icyo kibazo yego ariko mugihe bose bagihagaze neza ntibikunda umusaraba ntubemerera yego tubemerera gutandukana ariko mu bundi buzima busanzwe butari ibyo si byiza ko umuntu atsindwa ego agahita abivamo arekura ndavuga ngo ubuzima bwo kwiteza imbere no gushaka ibyo wakora ego hari umuntu ajya muri commerce iyo ahombye rimwe abasohotse iryo remba rarifunga burundu soate agahitamo kwicara burundu cyangwa se agahita ajya muri indi aho ngaho benuko yego okay buriya byukuru umuntu wiyemera mu imbaraga yego umuntu wifite icyizere umuntu wemera kwimana ihindura ibihe yego ntiyemera gutsindwa umuntu wizera ibyo kwimana ihindura ibihe ntiyemera gutsindwa ahubwo kimwe iyo chance aremera kagisubiramo yemeye gukosora hatari yakosoye cyangwa se agahitamo gutangiza ibindi nka biriya bya Isaka muri Bibiliya yafukuye iriba bahita bararitonganira aravuga ati ko muri tongane ko muhisemo kurinyaka no kurisiba yego ahita fukura irindi naryo barasohari muteraho yego asubira inyuma ajya gufukura irindi aryita rewo buta ati iryo noneho niryo nzagukiraho kandi niryo yagukiyeho benshi siwo mwuka siyo ideoloji bafite benshi ni babandi iyo akoze gusa agatsindwa amanitse amaboko
abantu nkabo bakunda kutagira icyo bageraho mu buzima ariko umuntu temera gutsindwa temera isheke akavuga ati aha biranze rwose ishaka kuba amahirwe yanjye ataraha reka nyashakira ahandi benuko hari n'uwumva kumva icyo kindu nicyo yiyumvamo kigapfa ubwa mbere kigapfa ubwa kabiri ubwa gatatu akazatunga abantu agahakaza abantu benshi kubera ko temeye gutsindwa kandi yizera ko bishoboka tu buri uja gushobora tukemere ko ibintu bishoboka ruko byashobotse uza bishobora n'uwemera ko bishoboka atarabigerageza ariko muri we gusa kumva ko bishoboka ibyo wumva ko bishoboka biroroshe ku Imana ibigushoboza amen ariko hari n'abandi bajya mu bindi akabijyamo kubera abandi babigiyemo atemezwa muri we ko bishoboka nibo benshi uri kubona byapfanye bya hombye byahagaze kubera iki yakoreye kubwo kwigana abandi cyangwa n'abandi yakurikiye cyane n'abamuhasi ariko ntabyemezwa ariko icyo wemezwa gikurikire byanga bikunda kizava nk'umusaruro icyo ngicyo wumva mu mutima ko gishoboka burya kirashoboka umva icyo wemeye ko gishoboka hasigara kimwe gusa n'ukugishobozwa gusa ariko icyo wagiye mutemera ko gishoboka tunagishobozwa kuko nawe deja nducemera hanyuma pasta uriya muntu rero akora iki ko umwe byanze uwa kabiri bikanga wenda uwa kabiri arabona bigiye kugeraho byanga cyangwa se n'uwa mbere arabona bigiye kugeraho avuga ati reka ndekure past akora iki ni yihe nzira aranyura amatsinde nawe yambare wa mwambaro wo gutsinda aho ni mu nzira y'urushako cyangwa ni mu nzira y'urushako ya utaratsindwa ntiyemere gutsindwa utaratsinda ntakemere gutsindwa rwana nkutsinda turwane nkutsindwa Nonese mushumba nyine ikibazo nibaza wa wundi we afite imitekerereze myiza sibyo urugero wafite imitekerereze myiza ariko mugenzi we si mwiza kandi arabona amahita amasigaye arayo kumanika amaboko past akora iki uyu mwiza agomba kurwana intambara nkushaka kubohora umugenzi we no kumurekipera narwane nkushaka kumurekipera ntarwane nkuhanganye n'umuntu ufite gutekereza nk'ukwe ikibazo hari benshi abona akabona by'ukuri mugenzi we akabona afite ibibazo bidasobanutse ariko akamurwanya nk'aho ari normal icyo gihe no ni ukuvuga ngo agiye gukosoza amakosa yandi makosa ariko iyo bimeze uko yumva ko ari muzima narwane nk'ugiye kuramira mugenzi we ntagende kugiye guhangana na mugenzi we no kuvuga ngo icyo gihe birasaba imbaraga zo gukora ibishoboka byose bituma agaragaza imbuto kuri uyu muntu ntaje nkuje kumwemfluensa no kumwemeza ahubwo aranyura mu nzira iyo kumugaragariza ubwiza bunda atarazi Ningo kubana n'umurwayi sibwo niko umuntu yabivuga Yego Umurwayi uramwigorera ukamuha nibyo udafite kugira ngo aruhe agarure ubuzima ariko iyo ugiye nimba imigani y'Ikinyarwanda simbizi nigeze ku musaza umuvuga ngo ngudi yara ngo ntiyafaturuka Beno kundi bikunda izo ni indwara ebyiri nta wafasha mugenzi mu wese arifasha ariko nimba uvomisari umwe undi ari muzima uyu muzima niyumve ko we ariho ngo amufashe gusa ariko ntariho ngo bahangane pasta ngiye nkurikije uko naba nabyumvise sinzi niba nabyumvise neza ni nko kubona umuntu wawe ahindutse nabi no deja ugahita umufata nk'umuntu ufashwe n'uburwayi runaka donc utari muzima utagifite ubuzima bwuzuye cyangwa se buzima none wowe icyo ukora uramufata nk'umurwayi ariko wawe ushaka inzira z'uburyo yakira
umuntu wawe yo yahindutse uko atarari ukabona siko yarari n'ukundi yabaye iki ndwara zose si kubyimba mu binama gufwa mu cyo kwa muganga oya hari indwara z'imibereho n'imitekerereze hakaba ni indwara z'umwuka yego buri indwara yose ifite ukwivurwa uwo muntu wewe hitu fata role yo kumufasha nkuko umuntu afasha umurwayiwe nimbi umuntu arwaje umuntu uruka ukaguriza kugira ngo umuvuze yego ukaruka z'umutekero tujyo atigeza atekerwa mu buzima yego kugira ngo agarure ubuzima umuntu yigire gutamira niko nabashaka nyimwe yagize ikibazo undagomba kubikora umuzima agomba kubikora kuriye akora ibyo atigeze akora mu buzima benuko ni ukuvuga ngo buriya abantu babi bose mubona ku isi yego buri igisubizo cy'abantu babi n'umuti wo gukiza abantu babi aha babi bagwiri iyo hari igihe umuntu aba mubi cyane bitewe n'uko yabuze umwiza cyane umubi iyo abonye umwiza cyane umwiza ahita mubera igisubizo c'indwara afite ahita mubera muganga ni ukuvuga ngo ubwiza bw'umwiza nico gipimo c'ububi bw'umubi aha abantu bagize ububi muri bo yego bakeneye kubona abafite ubwiza budasa buruta buri hejuru ya bwa bubi bwabo bafite donc wenda ubwo ni ngo kuvuga ngo abantu babi bakeneye abafite ubwiza bufite ibiro byinshi birenze ububi bwabo donc namufate nka kwa kundi ubona umuntu yarwaye malaria yamugejeje kuri yego bikabaho ugashaka utuntu tuboga ugateka umuntu wanjye ayongera abe muzima hanyuma pasta hari ikindi kibazo gihari hari umuntu uri guterwa ubwoba mwihangane tubigarukeho uri ufite ubwoba bwo ku wenda tuvuge nk'urubyiruko akavuga ati ejo hari ahantu ko mbona biri kuba bibi ngiye gute hanyuma mbitemonte kugira ngo ejo nanjye ntagerayo iriya nzira ugasanga birangiritse kandi atari byo niteze cyangwa atari byo nifuza naye mahitamo meza yagufasha kugira ngo ejo ibyo utinya bibi byakugeraho deja kera gutekerereza ibyo uzajyamo ukabitekerereza mu bibi naryo kera riba ryabaye ikosa riba ryamaze kubikosa no kuvuga ngo watangiye kuja mu itsinda ry'abafite gutekereza kubi kandi deje umuntu burya ni buryo umuntu arasa buryo umuntu abicari ikimurimo nico kimugaragaza wagomba kubaho imbaraga ziwibitsemo nizo zigushoboza kuzagera aho ushaka kuzagera ku nzozi zawe oh hari abantu benshi iyabona hari ingo zapfuye yego deja mu mutwe iyo image ni yagendana none bikamugusha mu mutego gutangira gutekereza kubi deja iyo wakoze ikintu zikwari kibi ucubaka nabi kiba cyamaze gupfa ariko iyo ikintu ukigiyemo wumva ko gishoboka yego icya kabiri ukaba ufite urugero rwiza ukaburebera kubeza utitaye kubo byapfanye iyo wigiye kubeza uba mwiza iyo wigiye kuba uba mubi icyo gihe iyo bigiye kujya mu bintu kabuzi yego ngiye kubikora ko ndabona bitoroshe bigize gute deja keriyo mitekerereza itangiye kugutwara habi kabaye deja kera ugiye guhaguruka nabi
haguruka uziko ngiyewe ngiye gukora ibintu kugira ngo nkosore ibyapfuye nimba harabo byananiye ari nje bazareberaho noneho kabari yo ntego erego umuntu yubaka ibingana n'ubushobozi bwe genda ufite ubushobozi muri we bukwemeza ko bigomba gushoboka kandi ufite gutekereza kwiza kuguhesha kugera ku byiza ufite gutekereza kwiza kuguhesha kugera ku byiza rwose bira okay isi niko isigaye imeze urabona abantu benshi ahita atinya ibintu ngubwo bifite abo byananiye nanje ntiyitaye kureba kubo byashobotse ibe gusaga ahita yigendera muri monde yabo byananiye akumva ko ari uko bigomba akaba ariho yibera urababona benshi rwose ukabona umuntu ari gukubita imyaka 50 tarashya ngo nabashatse ngo ndabona byaragize gute ibintu bene ibyo gute se no agasozi nakayatsindiwe hose bisobanura ngo nawe niko uzanyuraho buri wese afite agasozi ke buri wese afite inzira y'Imana yamuciriye nyura mu yawe kandi upangira ibyawe utitaye ku by'abandi kandi ugende wambaye wa mwambaro w'ubutsinzi igihe cyose hagurukanu gutekereza kwiza icyakabiri ubeho witeguye gutsinda gusa hanyuma pastor wenda turi no kugana ku musozo ufite abana kandi bari kugenda bakura rwose nako barakuze mu minsi iri imbere wenda ushobora kuzadutumira tugataha ubukwe pastor tuvuge n'urugero uyu mukobwa wabaraje arakubwiye ati papa nizihe nikiye kintu kizamfasha nizihe ngamba nkora iki mbite monte donc nyure mu zihe nzira izatuma ngera ku butsinzi ubu buzima ngiye kwinjiramo nibushya kuri njyewe amahitamo yanjye nyakore gute wamuhiye nama okay abana wanjye bimbajije ngiye nababwira toke ikintu cy'ambere gihambaye nabanza kubabaza ko no kubatuma kubanza kujya kubanza kurongorana na Yesu icyo ni kimwe ariko agiye uwatamufite yego ta garanti mba mfite ko ibyage muza azabishobora ariko igituma bivuze nuko nge ntawanyigishije tawanyigisha uko bubaka ingo habe nijambo rimwe riba nta nama nimwe ntayo numvise ntayo rwose yego ukuye wenda gusa ubuhamya bwo kureba papa na mama uko bari babayo ariko nanjye ngiye kureba sanga uko nababonye mvuka babaho yego nabonye bari muri Yesu gusa njyewe mbitana imagine ko urugo rwiza ro kuba muri Yesu gusa none nanjye njya gushaka ari cyo gitekerezo mfite ndavuga toke nuko banza ngashaka Yesu none nimara kumutunga ahasigaye nzashaka umugore kandi niko byagenda ndibuka babaga ababyeyi bacu babagarantu bafite ibika byinshi cyane inka nyinshi agashingira abahungu batatu icyarimwe kugira ngo azigabanye azibagabanyirize kuko wabonaga nk'icyo gihe abagabo babaga bapiganwa bose bari nko mu marushanwa yo kuvuga ngo umugabo washingiye abahungu benshi akubaka agasozi ke wenyine akaba afite imfizi nyinshi n'inka nyinshi byabaga ari byo bigezweho yego ya icyo gende ibuka ko yashaka kudushingirana na mukuru wanjye yumva twara abahungu bane bakurikirana kumva yadushingira twese rimwe akagusaba uvuga izo ushaka ko ngukwera twese wari uvuga uruvuze 15 yaguha 15 uja guka umugore uvuze uvuga 20 nta kibazo okay nawe ubuzivuga kugira ngo yuko wakwaga nyinshi bahitaga bakugabira nyinshi nkuvuga ngo kwa 20 nkuvuga ngo soba uko gasigara n'inka zirindwi izindi zose ahita bazita ngo ni ingabirano agabiye izo barongoranyije umukwe we zihita zigaruka zose yego
Yeah, nuko byabaga bimeze. Ariko ndibuka ko njyewe navuze ngo sinshaka. Yego. Kandi ati uziko naburuta batangiye gushaka. Mhm. Cyo gihe rwose ndavuga ati ntaruzura umwuka wera. Ngo mbe numva ko Yesu tugendana. Nta mugore w'abandi najya gushaka. Yego. Ko karakteri nari mfite. Mbere yo kuzura umwuka wera. Ntabwo mbona ko zari kunyemerera kubana n'uwo mugore. By'ukuri ntizari kunyemerera nari umuntu ufite karakteri itari nziza. Umujinya mwinshi. Cyane. Mbo tuvuka nabo se ni njyewagiraga umujinya mwinshi. Icya kabiri ni nge wavugaga make kurusha bose. Ushaka kwira ntavuze. Make cyane. Ndebera umuntu uvuga make kandi yamara akaba afite umujinya. Umuntu aba abari mu biki rwose. Abarimo abazimu batari bake. Ngahe none nguwo umuntu ugira ngo yubakane n'umugore bazabane izo karakita ze zigire gute. Biragoye. Bibigoye. Ariko none narebe uko papa na mama bayobora urugo mana yanjye ugira ngo uri mu ijuru. Babayeho neza abakozi b'Imana bagira abashitsi 24 bagaburira isi yose abahita n'abagenda inka zaba amata yaba ibiryo byabo n'ibintu by'abashitsi twakuze ngenzi ko ibiryo byose byiza ari iby'abashitsi nakuze nzi ko abashitsi baza tubakira neza iyo bwakabaga bene kurya utarinda gutegereza ngo ababyeyi baze nimba ari we basanzeho ufata ibyiza byose ukabaha mukamenye ko amashukame twakuze tuzi ko amashukame ari abashitsi amakuvurira neza ari abashitsi no ukamenye ko ari uko bimeze ariko ibyo njya gusanga ni imiterere gusa y'abantu buzuye umwuka bari muri Yesu amen ndavuga ati nicyo nicyo gituma nanjye abana banjye bibimbaza by'ukuri nicyo bamaze gusezerana na Yesu bakaba baragiranye amasezerano nawe icyo kirahagije ko barongorwa bakarongora ingo zabo bakazubaka neza icyo rwose iyo niyo bagaje wa mu niyo na kuba umuntu adafite yesa ahinduka nk'ibicu biragoye kugira aho umufatira hanyaho ntaha ntiwomenya ngo uramufatira hehe ahinduka nk'ibicu akururwa na byose atwarwa n'ibije byose bibiliya irevuga ngo umuntu udafite umwuka w'Imana ngo ameze ngo ni nk'ibicu bitagira amazi ngo bijanwa n'umuyaga hose niko bibiliya ibivuga kuba adafite umwuka w'Imana yego ikije cyose kiramutwara ahindura position buri gihe yego uwo rero abagoye yego ariko umuntu ufite ibyo yizera hagazeho ibyo yagiyemo nibyo niko ameze yego niwe umuntu afite imbaraga zimuhesha kubabarira afite imbaraga zimuhesha kwihangana afite imbaraga zimuhesha kudakeka ibi kuri mugenzi we uziko mwakoroga n'abapfuye gukekana gusa ngiye pora mu matati y'abashakanye ijoro n'amanywa niyo barwanye baratelefone kandi agukeka yaketse pasta gusa hari abo barwana bakarara bahagaze nkaja kuzimya mu gitondo nashika ati byagenze gute urumva ngo yagiye muri dushe umugabo agiye muri dushe ngo ndebe muri telefone ngo mbona message ngo ntarayasoma ngo hari umuntu wampamagaye ngo nsanga ngo ni umugore ngo arabaza ngo se ngo yarandevu ngo tuzahura ryari umugabo yava muri dushe indurungi yo telefone akayime akabona telefone y'umugabo kubisasa arayimenye gute se ngo uyu mugore uguhamagara iki gihe avuze ngo ngo randevu ngo mufitanye ngo muzahura ryari muhura n'abagore kabuki baje gukurikirana ajya gusanga gasanga n'umuntu bafitanye afere y'akazi y'akazi yavuze bazahura kuri dosiye y'akazi bagomba wira akaza kwemera ruko ngiye mbafashe nkabatwara nkabageza no kuri wa mudamu bavugana agasanga n'umudamu ufite handa korera company ni isoko ya muhaye n'iyo bavuganaga ariko bitumye barara bahagaze induru iravuze n'intambara ikaba bakarwana nayo mafere twe tubamwe yabashakanye usanga harimo guhubuka gukabije kutabaho harimo kutihanganirana kutigeze kubaho harimo kwikekana hari bamwe ujya gufasha ngasanga by'ukuri ugasanga umuntu ageze ku rwego asigaye afite abamunekera uwo bashakanye
bamugendaho akemera akabagura akajya bishura bamugendaho akurikiraho imodoka inyuze na moto abamotari bamugenda antu hose umunsi wose akabahemba y'umunsi bibiriya vanga urukundo ntirwikeke ibibi mu bantu urukundo ntirwirarira urukundo ntirugira gute urukundo rwarashize uhakora mekanike zikomeye ubu aze mushumba tugana ku musozo ariko twabireba twe byukuru gasanga n'ukutagira Yesu n'ukutagira Yesu n'ukutagira Imana muri bo bumana bwarapfuye hasigaye ubumuntu nabwo bwuzuye kamere kubera ko Yesu bamutaye ko Yesu baramutaye kandi uyu mutaye biragoye ko wakubaka ibikomeye adahari Yesu senti yabyivumukanwa keravuze ngo ni nkabubatse ku musenyi imiyaga n'imivuni kubitiza iyo nzizagwa ngo ariko yubatse ku rutare ntibikeke kibi ngo bihagize benuko nge arigengenda gufasha abashakanye kagenda mu gatondo kajya mu bikorwa kajya gufasha abashakanye akaba mwambira ati nutaza sintaha mu rugo kandi ntaha turishana bose nabavugisha nkumva kibashaka kuyihuriramo bikansaba ko ngewe ngenda kajya kubahuza nagera yubwo nisangaye ni saa 3 z'ijoro najya muri afere bakavuga amadosiye y'imyaka 12 imyaka 12 bavuga amasangaye kageza saa 6 z'ijoro ukiriyo ngagera mu rugo saa 8 cyangwa saa 7 ariko igitangaza ntabwo nashyira mu madamu wanjye ngambaze ngo wari he byagenze gute akaba ndiye telefoni nzimana akamperuka saa 6 z'amanywa saa sita z'amanywa nkagera mu rugo saa saba z'ijoro ariko singe navuga ngo ngusikunda museruka hehe ndatahira he benuka ibiki nabiki rekashwe da hari igihe ntaha yambuze ku telefoni cyangwa ngeze gute nasanga saa ntaha uri mu rugo yagiye kurara mu masengesho yagiye ngashyika mu rugo ngasanga ntahari nkarara mu rugo ngategereka bwace mu gitondo nkabona araje sindeke gusinzira ngo yaroye ngo byagize habe sinana bitegeye iyo mfite amato ahari gusa ni hazima imyaka 28 izuzura mu kwa 8 mubana tubana ntahura twabayeho mu giturage imyaka 8 ta telefone zibaho naraza ngasanga yagiye mu butaya kamari iminsi 3 tanseze cyangwa asiga bwi umuntu cyangwa akandika cyangwa ntanandika ngasigara mu rugo ategereza iminsi 3 ngo abone aragarutse hari igihe nge nagendaga tukagenda nkagenda ndi mu isoko twashyika mu isoko tugahura n'abanyamasengesho kubera twabaga abantu bahuraga umunsi w'isoko gusa mu karere kose nuko abantu bose bari mu isoko gusuhuzanya abantu ntibaherukana nta telefone zibaho none mwahura umunsi w'isoko nta modoka ntaki irema wenda rimwe mu cumweru ku wa gatanu mwagere mu isoko mugahura n'abanyamasengesho n'abavugabutumwa bose b'imiriro babandi muziranye bavuye kure na kure mwese kugera kuri iyo soko mugenda amasaha 2 n'amaguru abandi amasaha 4 mwahura mudaherukana tuje inyuma y'isoko hano tubwirana amakuru y'ivugabutumwa bamwe bahere n'ibindi aho muherereye nitumara dushima Imana twatangira gusenga umwuka akamanuka yamanuka abandi kamandiko bakandika bayasobanura bakayasobanura hano bagahanura Imana ati mbatumye ahanye naka wenda ko mu karere gatuyemwe abakongomani n'ibikiyo murasanga hariyo umukobwa atewe n'amapepu barozi ibiki ibintu yasaze arimo iminyururu direct ubu nyine muje kuma iminota 60 ije kuzura mwakandagiyeyo operasiyo murayikora saa saba z'ijoro kugera saa 8 n'igice mube musengeye ahanahanahana ibisazi birakira urumva saho hafite gusubirayo nguje gusezera tukaba turagiye icyo gihe se wari wubatse pasta nari narubatse tukaba turagiye
tukaje gukora yo operation ngaho muramusengeye mwajya kurangiza mugasanga biwo bose nti bizera nti bakijijwe bakavuga nti mutaha mutegereze mu gitondo buce tubazimane kandi turashaka kwakira umwami Yesu ubwo sura basigutahe tukategeye mu gitondo bakakira umwami Yesu itorero ryaho abashumba nandi bagahita baza kwakira bavuga butumwa dukurikije bibaye igiterane cy'iminsi 3 hano kigomba kuba mubwiriza ijoro namanywa igiterane kaba kirabaye ukazageza umunsi nka wawundi utarataha nta ugasanga madamu ari muri haleluya amen aguwe neza ari mu muriro w'Imana gusa nta nagacuko gutekereza ngo gwe azi kwaho wakwamiye ni muri Yesu pastor ubu ndi kukureba uvuye mu rugo ugeze mu isoko murasenze birangiye ugiye ahandi umaze y'iminsi 13 none ndi kukureba utashye ubu ndi kukureba utashye iyo twatahaga warashikaga iyo dutashe byagenze gutyo agahita hamagara abandi banyamasengesho baho ngaho akaba ari itsinda ry'abanyamasengesho n'abaririmbyi bake akarubaza kukwakira iwawe mu rugo agatera indirimbo apana zo kwakira bavuye muri iyo misiyo yivuga butumwa barangiza bagasenga bagashima Imana barangiza bakicara duha ubuhamya bw'iyo waruri ubwo gakera yagize gute inkoko yayibaze yateguye amabido z'amata nka zinga bido y'amata bari mbese udushe nyine tw'ibintu kabakira umushitsi uvuye mu mahanga ngubwo ubuzima bw'abanyamwuka mani duha umwuka wese ngubwo ubuzima bw'abanyamwuka ariko ibyo se wabikora ku bantu badafite umwuka ngegenda arare iyatazi kabiri gatatu ngo azagaruke ntiyona hamusanga yasanga yarurinde gageze ko yanamusanze yasanga harabo nzanjya gufasha umugabo gusa yagiye wenda yatinzaga agasanga yikore ibyo munzu byose aruheruka kuza kundeba byose ahamagarwa n'umukozi se ku bintu byose abipaka imodoka giye wageze se yo wewe wagiye ngera hehe byageze gusa nta kindi cyo muzu nakime gisigaye ni njye uhasigaye sinzi nange niba mukurikira ndajya he beno sanga umudamu yapakiye byose sino kuvuga ngo ni minsi ibiri ageje saa saba z'ijoro oh la la ariko biterwa n'iki nuko bose babaziranye by'ukuri kwazi ko ntabwo ari inyangamugayo azi ko atari inyangamugayo azi ko atari umukiranutsi ashaka kubaza amakosa ye n'ibikibe nibyo so atarayikeka cyangwa se arayazi ingo z'ubu zikeneye umwuka wera zikeneye umwuka wera rwose abayoborwa n'umwuka wera ari bo bana b'Imana bafite imitekerereze y'Imana bafite gutekereza kwa Kristo ya ngira ngo wakumva ntabwo yarambirwa twatumaza umwanya munini uhagije mushumba ngira ngo n'ubundi rero uracyafite nge nanakangurira abantu kukwegera ntakubeshye uriya pastor hari ukuntu tubona umuntu akiyita umushumba sinzi niba abayabyise cyangwa wenda hari ababimwise ariko mu by'ukuri abantu bakanamwizereramo ejo ukazajya kumva koza amabara kubwira ati yaranyibyuriya donc ibintu biteye isoni rimwe na rimwe abashumba buriya nuko tubamwe ibice nka bitatu tubamwe ibice nka bitatu buriya muzabidusobanure tubimenye aba abashumba by'ukuri babari hamagaye yego akaje gukora umurimo gusa kubera ko yabuze ibindi akora ari kuvunda b'Imana yakoresheje benshi yabamburaga ibyo bakora kugira ngo baje kuyikorera yego ariko benshi uzasanga by'ukuri naba buri ibyo bakora akava atireka mfe gukora nibi nta yabimutumye yego uwo numwe harabandi nabo babashumba kubera ko bafite impano yego ariko by'ukuri Imana itarababwiye kuja gushumba kugira impano no kujya gushumba biratandukanye we ayikibona impano direct akumva ko yahita yobora cyangwa se akajya gukora ariko ikindi
singunda n'abanyamakuru namwe nkamwe bagize bakunda kugeneraliza bakadutuka twese bagira gute nico kibazo pass biriya birababaza biriya birababaza bikagera n'igihe umuntu avuga ati uwa yakuye umurimo wa ureka ni inkureka iya wuntu myiranyisha ndagira gute kavuga tokereka batuke tubikore gucyo takunda ariko biriya biva kuki bari abashumba abashumba bakora amanyanga ari abakozi b'Imana kandi bafite impano zigaragara n'ibitangaza bifatika cyane uzanareba nyo bitangaza benshi bakunda kuba nkwanya makosa bagusha abantu benshi kubera ko bakurikirwa n'abantu benshi yego biba byatewe niki abantu rero nabo ntibazi gutandukanya buriya abashumba bagira ari amakosa n'ari amanyanga yo kwambura abantu n'andi zose tubabona ngo babasambanyije kandi ngo babyaye habana biriya byose bariya naba baragize impano zikaruta imbuto cyangwa se akaba afite impano atagira imbuto buriya se birashoboka rwose ni ibintu bibiri bihabanye umwuka weri yaje mu bantu atanga impano agatanga n'imbuto imbuto zitugira bakiranutse bemerwa n'Imana bakanashimwa n'abantu ariko impano zitugira abanyembaraga nibashaka babanyamafuti akora ibitangaza ariko ntibimubuza gusambana akora ibitangaza ntibimubuza kwambura abantu yabikora sana sambana bigakoreka iyo Imana yaguha impano ntiyikwambura nico gituma itinda kuzitanga ariko iyitanze ntiyikwambura rero iyo uyobye iyo ubuze imbuto yego impano zirakuyobya akora makosa arabasambanya yarangiza kuzuzwa kandi yarangiza asengera abarwayi bagakira kubera ko ni impano ihayikora si ukora nono impano nawe kubitandukanya byananiye abantu hanyuma nono bumva ko zikosa agatanga ngo akoze ibimana ibikina biki umuntu hanura ngo umuntu ugira gute afite impano ariko ntafite imbuto imbuto nizo ziduha karakta ni nazo zituma tuba bakiranutse Imana yemera ntabwo ari impano ugeno muri birese yaravuze ngo tuzabamenyera ku mbuto ntiyavuze ko tuzabamenyera ku mpano kandi yarabizi ku impano zihari kandi impano na satani arazi yazitanga ariko satani ntiyatanga imbuto yakareka ngo byarana munaniye no kubyigana ntiyabizi no kwigana imbuto ntabishoboye bibishoboka ariko impano yazipirata yazipirata no kwa farao ngo ba inzoka zishyize hasi aba batije biroroshye nabo bashira hasi zirakunda hanyuma pasta igice cya gatatu cy'abashumba niki icyo ni cyaka igice cya gatatu cy'abashumba nabimana yahamagaye byukuri byukuri yarangiza ikabaha misiyo y'ibyo bagiye gukora mu isi yego bakaba rero bagendera kuri iyo misiyo bahawe batayinyura ku ruhande ntibakorera abantu tibanakorera ibintu bagira ibintu sawa batanabigira ntacyo bibabwiye icyo bashaka no gusohoza icy'Imana yabatumye gusa yavuze abo nibo ba gatatu bahamagawe n'Imana batihamagaye icyakabira atari abanyempano ahubwo ari abanyamuhamagaro n'abanyamutwaro bafite umutwaro bafite umuhamagaro bafite imbuto pastor ijambo uvuze nditekerejeho uravuze uti rwose hari ukuntu usanga abantu ba generaliza bakadushyira hamwe kandi koko hari abantu rebo kavuga ati n'umushumba koko tubyite ko ari umushumba ni atari ariko icyo nabwira abantu kubabasha kunyizera mwegere pasiteri mushumba rwose abafashe pasta dukurikize turebe igihe umaze abashumba bazima muri uyu mugi akigare ni benshi rwo benshi barahari rwose batangaje ahubwo nimbara hano hari abashumba bazima n'ahantu hari iki gihugu kirimo barimo rwose bakugane rero wenda ujye ariko nono hagasa akaboneka abandi bameze nk'inguru barabimiriro bameze ukuntu ugasanga ni nkabo basa nkabo batwikiriye abandi kandi bakagira makosa menshi kumva ibyo bavuga kandi bakamenya no kuya publia ibyo ariko ugasanga arabandi bazima rwose bakirano uzusanga habe nibi ngibi niba ugasanga barabitinye sinkubesha habe nangenza mbitinye hari gihe marije kava toke rwose nta social media ngezongera kujyaho kubera ukabitinyiriki kubera ubona babigiyeho
bafite ibikosa n'ibikosa n'ibiki bajya kuvugira unaniye kuvuga Yesu wabambwe bakavuga ibintu ugasigara ahubwo ibiriye najye kubibona bihita bitera abantu benshi bazima ahubwo kunabitinya cyane bagahitamo guceceka no guturiza aho bari oya hari n'uwogeze kuvuga ati ntacyo nica nako ntacyo ndamira badi ntamambu rwose ntacyo ndamira ibintu birazwi ko byapfuye ubundi akava agafata iyo titre yo kuba ari umushumba abati ntacyo ndamira Yeah. Ariko Imana ishimwe ko hakire abazima hanyuma umushumba byakunda ko mwatanga nimero yanyu wenda ntawamenya umushumba rwose ari gihe wenda hari uwo Imana iribuze guhamagara ejo cyangwa ejo bundi mwabanje kuvugana Iye uzankenera biroroshe rwose azakwandikire uzahita uyimwandikira ndage nubona ko ashaka gufasha yego yahita kwandikira azanyureho ewe wayimuha rwose murakoze hanyuma mushumba reka tubashimira umwanya wanyu mwafashe munini mukigomwa kandi Imana ibibahera umugisha haba ku ruhande rwanjye mushumba ndubakitse kandi rwose nshiye bugufi imbere yawe pe Imana iguhe umugisha mwinshi kandi Imana ikomeze kuzuzemo ibitwubaka ku bantu bashaka ibintu bizima hari umuntu wavuze ngo tumeze nk'abari mu isoko ushaka ibya pirate azabibona birahari ushaka ibizima nawe birahari amahitamo nayawe rero mushumba urakoze cyane rwose bisubiyemo Imana iguhe umugisha kubw'uyu mwanya hanyuma ubwo wenda uzashaka nimero yawe yanyuraho uko iyanjye ihora kuri ku kiganiro ubwo nayimuha hanyuma reka dusoze mudusengera murakoze cyane ndagushimiye nawe Izayi kuba waje ukadusanga aho dukorera yego kugira ngo tuganire ibyakubaka imitima y'abantu amen abantu bahumure dufite Imana ishobora byose amen tacho twazanye nta nico tuzatwara sitwe twiremye sitwe twishizeho yego ubwoba ni bubi bugeza abantu bamwe bahinduka inzererezi bazerera mu isi yose ngo barashaka aho baba kugira ngo ahimana iri niho hazima amen tahimana itagutungira tahimana itakukomereza tahimana itaguhera umugisha ahi wanyu harahagije muri Afrika ni heza harahagije ko wabaho neza kandi ukazagira iherezo ryiza bigakunda rwose amen witeka urakoze ngutuye imitima y'aba bose batwumva ngutuye imitima y'aba bose badukurikiye ngutuye imitima y'aba bose bashaka kumva ibi biganiro uzacumva wese urimbura ikisu ubwoba muri we amen urimbura akajagari k'imitekerereze yose mibi y'ubusatani ureme gutekereza kwa Kristo mu bantu urimbura ubwo abantu bumve ko kubaho bishoboka kandi hariho hose Imana yahaguhera umugisha kaba amen datagirira neza abantu ba abakumenye bakumenye batakuzi bagaruke isi yose kwegera abantu bakunambe abafite ubwo babwibihe bisunge nyiri bihe abatinya ubuzima bubi bamenye ko ntacho bazanye naho bagana Imana ari ihazi izabagirira neza Mana dutinyure twe gutinya buri gihe twarahamutse ngo urupfu ruratwike biki na biki tumenye ko narwo bwarwo rwapfuye Kristo yararwishe ubu n'urugori rwarwo yararurangije turi bazima kubwa umwami Amen ugirire neza abantu baba bari rubahe guseka ababa bayubahe kwishima abari babuze icyerekezo kibahe Mana yanjye umuntu wese umuhe igisubizo cy'icya sengera muri iki gihe ukuboko kwiza gutwikira abantu bawo uduhera umugisha igihugu cyacu Rwanda rugirire neza Afrika sinayibagirwa ni umugabane mwiza uhembure kugeza ubwo amahanga yose azazawugana usanga bazasange Afrika tuguwe neza abantu be guhunga iwabo be kumva ko hatashoboka be kugira ubwoba kumva ko ntacho bahamarira uhadukomereze wubaka itorero ryawe kurutare n'amarembo y'ikuzimu atabasha kurinyeganyiza urakoze kuri imbaraga zacu sabiye umugisha Izayi sabiye umugisha ibyo akora imirimo y'amaboko ye uzayiha umugisha waravuze ngo ibyo muzakora nzabihesha umugisha mwumwatuyeho mu izina rya Yesu gukomera gutera imbere kubakika kuba umugisha wa benshi
umugira isoko y'umugisha kuri benshi. Amen. Nta kindi waturemeye ni ukubaho ngo duhinduke isoko y'ibyiza by'abandi. Uturinde ibibi, turinde kubaho nabi no gukora nabi. Dukora ibyahesha abandi umugisha mu isi. Urakoze kuri kumwe n'abatwumva bose, kandi hazavuka ubuhamya bukomeye ku bantu bazakurikira ibi. Hari ibyo uzarimbura, bazamenya bakire, bazamenya ukuri babatuke, bazamenya ubwiza bw'Imana batwikira. Urakoze kubyumvishura, urabikoze ku bwa Yesu umwami wacu. Amen. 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 Imana ibahe umugisha. Amen.